ariko gatanu ni mugoroba nka saa 11 ndangiye mpinukirana umudamu namwe sasa rero nibishoboka yawe igira birashoboka nta kindi gishoboka ko twaje kwivuza kandi bagomba kumvura ndangije mu kuboko ndamubwira nti ngaho sigarana amahoro y'Imana baranyirukankana nanone barongera batera ikinyaha ndi bagiteye ikinyavuja kirica kigira umuntu kimuga niko kimeze pe bagikubita ahandi nahomera kubwenge aho ngaho barongera aragenda basubira ahandi babaza baradodora barongera barabaga barabaga barangije ubu mudamu hari saa 11 saa nimugoroba meruka imyenda yari yambaye ndamureba noneho nongera kumubona nk'ejo saa 5 nibwo nongeye kumubona mbona yahinduye imyenda ndamubaza se imyenda wayikuye ko ejo nakubonye wambaye imyenda akakanya indi myenda uyikuye he ko sinumvaga iryo joro ryaciyemo ryose kugeza ejo saa 5 numvaga ari isegonda rimwe ryabayeho ariko icyo gihe tukiri muri Kenya ikibazo ukuntu cyari kimeze cyari kibyimba cyari kinini ngo kingana n'umutwe w'umwana gifata impyiko kiragenda gifunga n'umutsi utwara amaraso mu mutima cyafasha aho hantu hombi kuva ngo hantu hari umutsi uzamura amaraso mu mutima kirawufunga gifunga n'impyiko murumva ko mu by'ukuri rwari urupfu rukomeye cyane none muri Kenya ku bitaro n'indi yo byagakani bambwira ko bananiwe kugikura ahandi ku mutsi utwara amaraso mu mutima ariko bagikura ahandi ku mpyiko baramfasha sinapfa icyo gihe urumva bakoze akazi gakomeye cyane ni naho gukira kwahereye indi byose Imana yagize insura mu ijoro kambwira humura ingabo za Mossad zije kurwanirira ibyo byose mu gitondo nkabyama nkabona amatitre yanditse mu binyamakuru igihe nk'umunyarwanda yitwa Desire akiriye mu gihugu cya Kenya ngo ubu ni muzima yatabawe n'ingabo za Israheli niyo mpamvu ndi kubabwira ibi ngiye kuko ubuzima ni ubwanjye ntabwo rero mfite isoni zo kuvuga icyo nari ndwaye kuko ndahamya Imana yankijije amen ubwo barambaga bagikuramo nari ndi mu bihe bibi bigoye cyane kuko mukuru wanjye na twari twarajyanye nari nagarukiye kumva amen ariko ndahagarukira kuko Imana nyine yari kimfite mu biganza byayo hanyuma tuza kugaruka hano nyuma sinzi ukuntu waje gutora ikibazo bantwara mu byuma bafite amapareye barampima ikibazo barakibona baza bambwira ko akabazo bakabonye kandi gasaba kugira ngo bongere bambage inshuro ya kabiri ndabwira se murongera mu murabaga hehe kwinda mwaye maze murabaga hehe bamwe turongera dusubire hahandi dusature hahandi twari twakubaza tugeze aho tubanza nko kurezista aho gakeya umudamu nabonye madamu ababwira abazungu ngo ntibishoboka kubwira umuzungu ngo ntibishoboka mu kinyarwanda ntibishoboka se noneho yavuga ngo ntibishoboka undi akamubwira ngo tugende amasaha arimo aragenda nibyo nange mpindukira umudamu namubwira ko se twaje gushaka ubuvuzi barambase none turakomeza tuvuga ntibishoboka hanyuma umuzungu nabo barahagaze aho ngaho ba dokiteri bakuru bati nibitinda ikibazo kirakomeye cyane nibitinda biraba bibi urapfa ni ibintu tugomba gukora byihuse ariko gatanu ni mugoroba nka saa 11 ndangiye mpinukirana umudamu namwe sasa rero nibishoboka yawe igira birashoboka ntacyo dushobozwa byose nawe wagendanye natwe urugendo rurerure imyaka yo kubaho kwacu ubuzima
kugeza uyu munsi wa none hari imiti mitangaje wakoze ejo ni heza kubera ko tugufite ntabwo badufite uwo murengezi wacu iteka tugukomeye amashyi mu izina rya Yesu amen Hallelujah. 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 Kambasabe mu byubahiro byanyu muhaguruke duhe Imana icyubahiro. Tuzamura amaboko twese. Hallelujah. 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 Urakoze cyane Imana ibahe umugisha. Hallelujah. Hallelujah. Dusome Zaburi 125. Zaburi 125 murongo wa mbere n'uwa kabiri haravuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Ziyoni utabasha kunyeganyazwa ahubwo uhora uhamye iteka ryose nkuko imisozi igota igose I Yerusalemu niko Uwiteka agota abantu be uhereye none ukageza iteka ryose ndashima Imana ko yazanye ba papa wanjye na mama wanjye bakaba bavuye papa wanjye yaje agakira neza Imana yaturinze kuba impfubyi kandi ba papa wanjye bakaba baje bameze amahoro bagakomeza akazi Shimiye grandpère na grandmère n'abatonto n'abatanti ne baje kudusura Imana ibahe umugisha amen fatikanye turimba ni indirimbo haleluya haleluya yes biba hari kimana yavuze kubuzima bwawe hagarara ku musozi nukuri zobi Shita ifa kuwa niyo yabivuze ihora niyo kwizegwa nishobora kwivuguruza nukuri zobi shita niba hari Imana yavuze kubuzima Kawe hagarara ku musozi nukuri zobi shitsa ipfa kubariyo yabivuze ihorariyo kwisegwa tishobora kwivuguruza
nukuri izobishi niwa haricho kubuzima bwawe kubuzima bwa hagarara hagarara kumusozi nukuri izobishi ipfa kuba ariyo yabivuze haleluya Bihora Biyo kwise Dishobora Kwifukuruza Nukui Zobishi Biwa haricho Haleluya Kubuzima Zimamga Hagara Hagarara Kumuso Nukuri Zobishi Ifakumariyo yabivuze Ihora Iyo Aleluya Dishobora Kwivuguruza Nukuri Zobishi Umure Haleluya idashobora kwirengagiza bitonde tuzamura imana ibiganza mumure dufite imana ikomeye haleluya idashobora kwirengagiza marira ibihe jo gukuraho iso nitimenya haleluya haleluya iherezo tuzamura imana ibiganza haleluya mitagi ibihe gukuraho iso ya Nitimenya Munyemere muve hasi turima niyo ndirimbo Haleluya Ibihe Haleluya Gukura wico Hari Imana yavuze Nitimenya Imana ishimwe Haleluya Muhumure Haleluya dufite imani ikomeye idashobora kwirengagiza marira Haleluya Muhumure Dufite imana Idashobora kwirega za marira ya Dukomere imana amashi menshi haleluya haleluya
impamvu mpereye kuri ino ndirimbo yabanye natwe muri uru rugendo. Indirimbo twayishiragamo buri gihe tukayiririmba ni njye wabikoraga kuko numvaga ari ryo humure nari mfite. Ndashima Imana ko Imana ari umukozi w'umuhanga iba izi itangiriro n'iherezo ry'ikintu. Aho twebwe abana b'abantu dushobora gucika intege ariko Imana ibifite umugambi wayo. Ndashima Imana arwara bwa mbere ntabwo nigeze mpagarara hano ngo nshime menya nari ntegereje uyu munsi kuko bamuvura bwa mbere ntabwo ikibazo cyarangiye burundu ariko nari mfite icyizere cy'uko bizarangira nkashima. Nashimaga aho nabaga ndi ariko sinigeze mfata umwanya ngo nshime. Rero Imana yumve ko nyishimye. Byatangiye ari le 31/2019 murumva ko hashize imyaka ine. Nakabaye ndi umupfakazi cyangwa abana ari imfubyi nakabaye mfite umwe ariko Imana ntiyabyemeye. Uyu munsi ndi kumwe n'umuryango twese twuzuye Imana ishimwe. Yafashwe ari nijoro arambwira ngo arumva atameze neza. Ndamubwira ngo ubwo ni ibisanzwe bya bindi umuntu wese yumva atameze neza mu mubiri ariko arara nabi ntabwo tubana mu rugo akora mu ntara. Amaze kumbwira gutyo turasenga nk'uko bisanzwe ntabwo twa turi kumwe twumva ko biri burangire nyine bigashira ariko ntabwo ariko byagenze. Mu gitondo yabyutse aza duhurira ku bitaro yari ameze nabi. Twahuye turi babiri nta muntu nahise mbwira ako kanya. Twahuriye saa mbiri tuguma ku bitaro twirirwayo. Umuntu wa mbere nabanje kubwira ni papa namubwiye ko turi kwa muganga. Yahise aza n'ibizami byari bitaraboneka n'abandi bagenda baza gahoro gahoro. Hahise haza Pastor Jacques na Madame, haza na pare wacu ariwe Augustin na Marene wanjye nibo badusanze kwa muganga. Na mama ntabwo yari ahari. Hanyuma ibisubizo byari bitaraboneka ariko bitaraboneka nkomeza kurambirwa njya kubaza doteri ndamubaza se ko ibisubizo bitaraboneka kandi umuntu aba ari kuribwa bimeze bite. Arambwira ngo rero nkubwije ukuri umugabo wafite ikibyimba kinini mu nda ashobora kuba arwaye kanseri. Muri iyo minsi hari umupapa wari umaze iminsi apfuye nta n'icyumweru cyari kirimo yarishwe na kanseri mpita nakira urupfu. Namwe murabyumva kukubwira ngo umuntu arwaye kanseri ako kanya utanabitekereza. Nahise njya muri tuwarete ndapfukama mbwira Imana nti ibyo bambwiye ntibibe byo. Nta n'umuntu nahise mbibwira ariko byakomeje kwanga mbibwira papa. Papa arambwira ngo ntabwo bishoboka. Birangije nawe nanga kubimubwira ko numvaga ndi bumuca intege. Mbona nta bindi ndebye ko ntari kuribwa mbona kubibwira Pastor Jacques. Nyuma yaho nihuse byararangiye ibisubizo ntibabiduha ariko muganga aravuga turi kubabwira se nta kuntu mwashobora mwareba uko mumubaga ikibazo kigashira vuba. Aratubwira ngo tubahaye iminsi itatu ntabwo umuntu azaba akiri muzima. Dukomeza kwihangana dukomeza kwinginga ngo badukorere ariko ntacyo badufashije usibye kuduha amapenkiller. Arara kwa muganga mu gitondo mbyuka nza kumureba yari ameze nabi. Nimvuga ngo yari ameze nabi mubyumve ko yari ameze nabi. Abadamu bari hano kwa kundi uyu mudamu ari kubise aba yabuze amahoro niko nawe yari ameze. Nje kumureba mu gitondo arambaza nse kuki ntamuzaniye umwana ngo amusezere. Impamvu yambwiye ayo magambo ni uko yabonaga nyine uburibwe afite atabugumana cyangwa adashobora kubisiporta. Umwana ntabwo nanamuzanye nanjye kuko ntangira kubyakira mpamagara musaza wanjye witwa Mucyo ngo aciye mu rugo aza n'umwana kuko nawe yari aje kumureba. Ariko twese dukora ibishoboka byose papa aratubwira nimba mufite assurance mushobora kujya ahandi bakabavura. Mu by'ukuri nta transfer baduhaye baradusezereye gusa baratubwira ngo nagwa mu nzira
nibibareba ariko baratwemerera turagenda ndashima imana ko ibyo byabaye bagiye muri Kenya ntabwo twajyanye yajyanye na Pastor Jacques menye imana yari yabonye ko ntaragira umutima ukomeye ndasigara nsigarana umwana yari umwe ariko nanjye nsigarana ubwoba imana yakoze ibishoboka byose ishaka ibintu binkipinga busy cyo gena nakoze ikizami cy'akazi ngira n'amahirwe ndakabona mitangira gukorera mu ntara baragenda baramuvura aho bagejeje baramiye ubuzima bwe tubishimiye imana ibyo bakoze bakemuye ikibazo bagabanyije ikibazo ariko ntabwo bari bakemuye ikibazo araza kubyivugira wenyine ndashima imana ko nabwo ibyo byabaye abashimira na Pastor Jacques ko yemeye bakajyana iyo bishaka yari kubyanga kuko yari afite ibintu byinshi byo gukora najya ku kazi nari kukareka nkagenda ariko yaremeye barajyana Imana iguha umugisha baramuvuye mu kumuvura hagati aho bamubwiye ko nabwo arwaye kanseri ariko yarabihakanye aravuga ngo nta kanseri ndwaye uko yabihakanye niko byagenze ndashima Imana rero ko Imana yabikoze bagataha nyuma yo gutaha urumva nakoraga mu ntara ntiyaza mu rugo kuko ntabwo nabaga mpari byasabaga umuntu umwitaho umukarabya umutekera ndasaba mucyo ngo ahaguruke mu mumera amashyi ni musaza wanjye nkurikira yankoreye ibyo nari gukora yaramwozaga yaramugaburiraga yabaga ari kwa mukuru wanjye byose barabikoze Imana ibahe umugisha nyuma yaho yakomeje kugenda akira asubura mu buzima busanzwe bamuha imiti ariko ikibazo nticyarangije nibwo twatangiye process yo kujya kwivuza ahandi ari databukwe wo muri Kenya tugiriye inama turamushimiye sinzi ko abyibuka ariko nawe reka musaba ahaguruke hanyuma turagenda tujya kwivuza Imana yabanye natwe byari urugendo rutoroshye byari urugendo rutoroshye ariko Imana yabaye iyo kwizerwa twaragiye dusize abana twumvaga biri bumara ukwezi kumwe ariko byaratinze twamaze amezi atanu n'icyumweru kirengaho iminsi mike ariko Imana yabanye natwe twafashe igihe cyo gusenga twarabisengeye namwe mwaradusengeye baramuvuye wenda washobora kwibagirwa kubivuga yari afite ikibyimba kiryamye ku mutsi bigoye kukibaga ngo bakimaje ari nayo ho baheraga bavuga ko arwaye kanseri ariko bamubaga muri Kenya ntabwo bakimazemo kuko cyari kiri ahantu habi hanyuma mu gusenga amasengesho twasenze twabwiye Imana ko tuzi ko ushobora byose ushobora no kwimura icyo kibyimba kikava ku mutsi mu by'ukuri ni ko Imana yabikoze baramubaze basanga ntabwo icyo kibyimba kiryamiye umutsi kuko iyo basanga kibyamiye umutsi iyo bakomeretse aho gato byari kuba birangiye umutsi utwara amaraso ku mutima iyo bakomeretse aho gato byari kuba birangiye ariko Imana yari yaratubwiye ko azakira Imana yari yaratubwiye ko ntacyo tuzaba niyo mpamvu amasengesho yacu Imana yarayumvise Imana ibishimirwe ntarondogoye muri ibyo by'uburwayi wenda waraza kubivuga numva nasohorezaho iby'uburwayi ngashimira
abantu ndashimira abana banje Imana yampaye uyu mukuru n'umuhanga yabaye imfura kandi mubona ko ari mutoya mutoya yagiye ku ishuri tudahari aramubwira ngo papa na mama ntabwo bahari tugende mu ishuri nkwandikireho aho wicara nkwandikireho izina kugira ngo utazayoberwa aho wicara akabwira ba maîtresse ngo bahamagare papa na mama batubaze uko tumeze ngo ariko babahamagare kuri WhatsApp kuko ntabwo bari mu Rwanda yagerageje kuba imfura koko kandi ari umwana Imana ibahe umugisha ndashimira umutware wanjye uwarwaza umuntu yarwaza we pe ntabwo muvuze neza kuko ari umugabo wanjye ariko yabaye umugabo mu kurwara kwe aho bahereye batubwira ko arwaye kanseri nta munsi n'umwe yigeze abyakira mu buzima bwe nacikaga n'intege ari mu bitaro akankomeza kandi ari njye wakagombye kumukomeza umunsi wa mbere ava muri salle d'ope twarabonanye arambwira ngo ndumva nakize dutegure tuzatahe nta n'amasaha yaraciyemo avuyemo mpita mvuga ngo nuko abantu basezera iyo bagiye gupfa umugenzi wanjye twari turi kumwe nawe yahise agira ubwoba aravuga umuntu uvuye mu kinya nonaha ni gute ashobora kuvuga ayo magambo ahita nimba ari uko yarakoresheje imbaraga nyinshi araruka mugenzi wanjye twari turi kumwe we byaramurenze yikubita hasi nsigara ari njye uhagaze njyenyine mu by'ukuri ndashima Imana ko yampaye umutima ukomeye yari yaranteguye muri uru rugendo Imana irankomeza ndashima Imana ikindi ndashimira ababyeyi banjye bataba hano mu Rwanda kera papa sogokuru apfa papa yaratubwiye ngo arumva atameze neza ndavuga ngo nuko bimera umwana n'umubyeyi iyo harimo ikibazo arabyumva noneho navugisha mukecuru w'Ubugande nashakaga kumva ko ameze neza gusa kugira ngo bimpe amahoro ntavuga ngo ni numva atameze neza ndabazi ko hari ikibazo ariko nta kindi cyabinkoreshaga n'ubwoba baradusengeraga baratuvugishaga kenshi Imana ibahe umugisha ndashimira papa niwe wasigaranye abana kuko abandi ntabwo baba hano murabona abana ko basa neza yabafashe neza ndamushimira ko yadutoje gusenga tukira abana ndabyibuka twatahaga tuvuye ku ishuri tuje muri vacances akatubyutsa saa 11 atumenaho amazi ngo dusenge ngo nta mpamvu yo kuryama adutoza gusenga tukiri batoya twarabyangaga nyine kumva umuntu yatashye agiye kuruhuka ku ishuri avuye ku ishuri ariko akanga katubyutsa tugasenga yatwigishije gusenga atwigisha kwizera yanga ko no mu kanwa kacu havamo ijambo ngo ntibishoboka mu by'ukuri yabanye natwe muri uru rugendo kuva ajya muri Kenya nta munsi n'umwe atamuhaga amafaranga kandi ntayagira yashakaga kunaduha impamba tujya kwivuza no mu Bubiligi aduha impamba turiyo akatubaza ngo se mwabonye icyo kurya mu by'ukuri n'ababyeyi bake bakora ibyo bintu si ibyo gusa yaradusengeraga yafashe iminsi ntashobora kwibuka yo kudusengera aranadukomeza mu byubahiro byawe ndagusabira ngo uhaguruke papa
warakoze ku byo wakoze byose Imana iguhe umugisha ndashimira itorero mwabanye natwe ndashimira muzee Damseni Imana iguhe umugisha nafashe umwanya reka ngende camo ndashimira muzee Damseni Imana iguhe umugisha twebwe n'umuryango wacu turazirikana ibyo dukoreye ndashimira mukecuru Domina Imana imuhe umugisha yanyoherezaga moto ya buri gitondo ambwira ngo nkomere nukuri ntabwo nari ndi njyenyine nandi kumwe namwe ndashimira mama Gigi amfata nk'umukobwa we yahoraga dusengera tubaza amakuru Imana ibahe umugisha ndashimira Jackson yanyoherezaga amaudio gusa adusengera turabizirikana cyane ibyo wakoze Imana iguhe umugisha ndashimira abapasiteri mwaraduhamagaraga mwaradusengeraga n'itorero muri rusange ubwo mvuze abapasiteri n'itorero muri rusange muri yumvamo Imana ibahe umugisha dukomere amashyi dukomere itorero ryacu ndashimira akazi harser harimo abantu benshi nababonye baradusuye baraduhamagaraga ariko by'umwihariko ndashimira Caroline I thank you mom Caroline for standing with my husband and supporting him in everything God bless you tunakupenda sana yabanye natwe kuva yarwara yaramworoherezaga agakorera mu rugo yamaze amezi arenga atandatu kuva mu kwa gatatu kugeza uyu munsi nta munsi nta konje yafashe ahubwo yamuhaga ibyo gukorera mu rugo murumva tutamushimiye twaba turingaye Imana iguhe umugisha God bless you ndashimira alarme nabonye umuyobozi wanjye ari hano n'abandi bose tubana ndabasaba ngo muhaguruke aba bantu babanye nanjye muri iki gihe cy'imyaka ine yose baradusengeraga baradusuye babanye natwe muri byose naho abana bari kwa mukecuru barabasuye nta magambo mfite ahagije kubashimira Imana ibahe umugisha ndashimira inshuti zanjye by'umwihariko ntarashimira inshuti zanjye hari umumama utambyara mu maraso ariko amfata nk'umukobwa we mama bagira inka namubonye ahaguruke uyu mumama ndamushimiye maze imyaka n'imyaka ntazi kugura ibishyimbo ahinga akanyohereza murabizi ko ibishyimbo bihenda si ibyo gusa yagiye no ku musozi aradusengera afata nk'umukobwa we ikibazo nari mfite yagifataga nk'ikiwe Imana imuhe umugisha turazirikana neza yawe ndashimira inshuti zanjye zabaye aho ntari mwanyeretse urukundo rukomeye ntashobora kuvuga ntabwo nari ndi kumwe n'abana kandi bari muri vacances ariko buri weekend umwe yabaga afite gahunda yo gusohokana abana akajyana n'abana biwe bakajya gukina mwanyeretse urukundo mwarabasuye haba hari anniversaire bakaza bakabafata haba hari igikorwa runaka abana ntibigeze bagira irungu ndabashimiye muri inshuti nziza hari abavuye Gisenyi baje kare beka na ziraje Imana ibahe umugisha
nukuri mwanyeretse urukundo nange nzarubitura imana ibaho umugisha mufashe bakomera mushye tsoza imana yabanye natwe muri uru rugendo iduha umunasi wo mu rugo w'umunyarwanda kazi urumva iyo ugeze amahirwe ukabona mwene wanyu hanze umwisanzuraho kugeza aho narwariye arantwara kwa muganga wenyine agashaka kwishyura nkamubuza yari yamfashe nka murumuna we akadukorera amandazi kuko hari nta mandazi ahaba umuntu yabaga akumbuye ibyo iwabo agakora amandazi kandi afite akazi ariko akemera akayazana ndabizi ari online mama Monique Imana iguhe umugisha watubereye imfura watubereye umugisha Imana iguhe umugisha mufashe tumukomera amashyi ari online hari umuntu ntari nabonye Moise profete Moise haguruka uriya muntu yabanye nanjye ntabwo namuhamagaraga yarampamagaraga akambwira ngo dusenge uru rugendo ntabwo nari ndi ngenyine nari mfite amaboko menshi amfashe ndagushimira ko wabanye nanjye muri uru rugendo Imana iguhe umugisha ndashimira mama nta cy'umuntu yabonaho umubyeyi we usibye kugukunda arabizi ko ngukunda warakoze gusigarana abana ubafata neza kugeza n'uyu munsi arateka akanyohereza ibiryo mu rugo Imana iguhe umugisha ndashimira Oncle Mupenda bose niko bitwa ntabwo mbubahutse kubavuga amazina babanye natwe muri uru rugendo baraduhamagaraga baradusengeraga nabonye babyara banjye mwese Imana ibahe umugisha babanye natwe muri uru rugendo nta kindi twabona nta magambo ahagije dufite usibye kubabwira ngo Imana ibahe umugisha ndashimira databukuba hano undi niwe tubana hano kohereza amafaranga hariya biragoye ariko we yarigomwaga akabikora akaza no gusura abana aho bari bari turazirikana neza yanyu Imana ibahe umugisha ndashimira mfata nkamuramu wanjye ariko urundi ruhande ni mufata nk'umubyeyi wanjye ariko urundi ruhande ni muramu wanjye nabonye Yvonne adahari ariko reka musabe ahaguruke Yvonne arahari aba ni abapasiteri bo muri Zion ariko ni bakuru banjye ni bo mfura za data Yvonne yahagaze nk'umuntu mukuru mu rugo tujya kugenda yaduhaye impamba nk'imfura mu rugo si ibyo gusa ari muri Suez intensive yarambwiye ngo umuhe telefone nubwo atabasha kuvuga aranyumva aramusengera byaradufashije duhora duzirikana ineza yanyu nta magambo ahagije twababwira usibye kubabwira ngo Imana ibahe umugisha nyakwicarira ari kumbwira ngo natinze nari ntarashima n'umunsi n'umwe kuva yarwara arihangana namwe murihangana nta kundi ndashimira SP nahaguruke nawe njya gukora mu ntara niwe wamusigaranye yaramutekeraga yamenyaga buri kintu cyose ashatse nta magambo menshi mfite kukuvugaho wakoze inshingano zawe nka mukuru wanjye ariko ari abantu batabikora kandi bavukana ariko kuba warabikoze urabizi ko ngukunda Imana iguhe umugisha urakoze wakwicarira mu mukomera amashyi kuko yakoze bikomeye ndashaka gushimira abantu tutari kumwe baba diaspora
Ndashimira famiye ya John Kinyoni. Ndashimira famiye ya Bakunda Eric. Ndashimira Ngabo. Ndashimira Aimable. Ndashimira Namale yose. Ndabizi ko muri kudukurikirana. Ntabwo nabona amagambo ahagije aba bantu baradufashije. Abashi ntabwo twari tuziranye ariko baradufashije. Barantahanaga urugendo rwari rurerure aho nari ncumbitse no ku bitaro. Ariko nta munsi n'umwe nigeze ngirira irungu kubera abo bantu. Baradufashije mu buryo bwose bushoboka. Murafasha tubaha amashyi tubashimira. Abo nibagiwe gushimira murambabarira. Murambabarira kubera n'umwanya. Umuntu uri hafi nasomere imigani 11 umurongo wa 25. Imigani 11 umurongo wa 25. 25. Bibiliya iravuze ngo umuntu azabyibuha, umunyabuntu azabyibuha, kandi uvomera abandi nawe azavomerwa. Amen. Mwarakoze. Mwarakoze namwe muzabona abantu babakunda nk'uko mwadukunze. Muzabona abantu babitaho nk'uko mwatwitayeho, muzabona abantu badusengera kuruta uko mwadusengeye. Imana ibahe umugisha. Haleluya. Amen. Ngerageze mpaguruke nimaze kanya nicaye ari ukuntu mbabara. Ndabashimiye mwese mu by'ukuri, biranejeje ukuntu mwicaye hano. Amen. Umuntu bari bamwese mu nguni zose ni ibintu bishimishije cyane. Wagira abantu yagira mwebwe, murakoze cyane rwose. Ndavuga nihuta kuko ibyinshi twari twarabivuze, nigeze kubona rimwe ntanga ubuhamya mu nyamakuru wari wansuye ku Isimbi TV. Aribyo nawe navuze, ariko reka mbaciremo gakeya gusa kwa kundi warundi wajya babona guca ku mayange ku bintu bijyanye n'uburwayi. Nararwaye nk'uko madamu yabivuze, ndi mu ntara, fatwa n'uburwayi buntunguye, nari niriwe mu kazi. Hanyuma ngezeho nari ncumbitse hariya, numva akantu karandiye gatunda n'agasuzugura, gakomeza gakura kazamuka. Gake narembye cyane, bantwara ku bitaro hariya mu ntara nkorera, birananirana. Banzana i Kigali, nshimira abayobozi twari turi kumwe banjye banzanye bonyine icyo gihe, banyije Faisal ngo twahure na madamu. Ndi kwihuta kugira ngo masaha tuyakoreshe neza. Kwa muganga barambwira ngo bari gupima bakabona afite ikibyimba kinini mu nda kuri uru ruba hano, ngo ariko ngo bitewe n'ukuntu kimeze nta kintu bankorera, bambwira ko ntari bumara amasaha 48 ngo nkiriho. Barandyamisha aho ngaho Faisal, ntegereza urupfu kuko nicyo bantu bavuga. Kuko babwiye twaje kubasaba ko batureka tukajya ahandi, ariko baratunanira, bambwira ko ntabasha kugerayo. Ariko ndashima Imana ko maze imyaka 4 kuva icyo gihe ndiho. Amen. Hanyuma tugeze muri Kenya, twagiye dusa nkaho twitwaye nyine kuri risk yacu, kuko nari meze nabi no guca ku kibuga cy'indege byari intambara. Ariko Imana iramfasha, Imana yagiye deploying abantu bo kumfasha gusa. Uwo munsi Imana yari yateguye abantu twiganye gusa nibo bari bakoze iryo joro ku kibuga cy'indege. Ndababwira ni muze mumfashe, kuko ntacyo mbahisha mwebwe, ni abantu nayoboye mu ishuri, nari duwaye wabo uhereye kuba polisi, abantu bakora kuri immigration, n'abariya bose bakora hariya hose n'ama waiting. Ndababwira nti murebe ukuntu mungenza muncisha ubana bwangu, kandi ndarembye, mubimenye ko ndembye. Barabikoze rwose mu ibanga ryiza, baranyuzaho kugeza ngeze mu ndege tugera muri Kenya.
abaganga bafata ibipimo bambwira ko babona nawe mfite ikibyimba kinini ko nta muganga uhari wabasha kumfasha ako kanya hanyuma barambwira ngo umuganga wamfasha ntasanzwe aza kuri ibyo bitaro ngo ariko azaza ari ku wa mbere ko twari twageze ku cyumweru haje umusaza mu by'ukuri ari intumwa y'Imana umusaza w'umwarabu mukuru cyane ufite nk'imyaka nka 70 arambwira ngo bapimye ikibazo ukuntu kimeze ariko ntabwo ubundi nsanzwe aza kuri ibi bitaro ariko ndahaguma kugira ngo ngufashe ku bwawe amen niko byagenze yaraje aramfasha mu by'ukuri aravuga ngo bambaye n'umuhanga mu kubaga barabaga cya kibazo bagikuramo kibazo cyari gikomeye ako kanya kivamo haruko nagiye numva abantu bamwe bagenda bavanga ngo hari indwaye kanseri bamwe bakavuga ngo arenda gupfa rwaye kanseri ariko ikindi kubivugira gusa kugira ngo ayo makuru nyanyomoze amen rero ubundi nabonye mpyisi bavuga ngo yapfuye abantu bandika mu binyamakuru ngo mpyisi yapfuye kandi ari muzima hari abakozi ba satani babaho rwose arangije yabise ijambo ngo nabagaragu ba sekibi abo ni abagaragu ba shitani babaho mu by'ukuri hari n'abantu bagenda bakwiza amakuru atariyo ngende kuyibwira amakuru ntimuzayamvugira n'ahandi muzumva barimo bavuga vajoni itariyo niyo mpamvu ndi kubabwira ibi ngiye kuko ubuzima ni ubwanjye ntabwo rero mfite isoni zo kuvuga icyo nari ndwaye kuko ndahamya Imana yankijije amen ubwo barambaga bagikuramo nari ndi mu bihe bibi bigoye cyane kuko mukuru wanjye twari twarajyanye nari nagarukiye kumva amen ariko ndahagarukira kuko Imana nyine yari kimfite mu biganza byayo hanyuma tuza kugaruka hano ariko icyo gihe tukiri muri Kenya ikibazo ukuntu cyari kimeze cyari kibyimba cyari kinini ngo kingana n'umutwe w'umwana gifata impyiko kiragenda gifunga n'umutsi utwara amaraso mu mutima cyafasha aho hantu hombi kuva ngo hantu hari umutsi uzamura amaraso mu mutima kirawufunga gifunga n'impyiko murumva ko mu by'ukuri rwari urupfu rukomeye cyane noneho muri Kenya ku bitaro n'andi yo byagakani bambwira ko bananiwe kugikura ahandi ku mutsi utwara amaraso mu mutima ariko bagikura ahandi ku mpyiko baramfasha sinapfa icyo gihe bumva bakoze akazi gakomeye cyane ni naho gukira kwahereye indi byose Imana yagize insura mu ijoro ikambwira humura ingabo za Mossad zije kurwanirira ibyo byose mu gitondo nkabyama nkabona amatitre yanditse mu binyamakuru igihe ngo umunyarwanda yitwa Desire akiriye mu gihugu cya Kenya ngo ubone muzima yatabaye n'ingabo za Israheli hari umuntu wajya guza tukaganira hari umuntu wazaga buri joro tukaganira yarazaga akamisha amaso yambaye imyenda y'umweru akambwira amakuru yose haleluya niko byagenze ndimo ndihuta gusa kugira ngo ngere hariya twagiye ejo bundi kuko ibyo ni bya 2019 uwo muntu rero tugeze hano mu Rwanda tugarutse yaraje nabwo arambyutse ari saa 9 z'ijoro amfata ukuboko arangendana ageze igahengeri igahengeri aragasozi abamotari baba ariho igahengeri ni mu nzira zijya za Rwamagana aranyicaza arambwira ngo reka mpamagara abantu mbona hamagaye ambasaderi b'u Rwanda bose aho bari ku isi uwo namenye mu yari mu Jean Marie wari uri mu Burusiya mu Jean Marie niwe namenye wenyine araza na ambasaderi bose arabicaza aho ngaho twari ku gasozi arangije arababwira ngo mugende mutangaza amakuru muvuge ko Desire yakize amen ababwira mugende musubire mu bihugu mwavuyemo mugende muvuge ko ngo Desire yakize ni muzima amen niko byagenze nabayeho ngandi umuntu urwaye w'intege nkeya ariko biza kugera igihe ndakira neza burundu subira mu kazi kuva mu 2020 hafi na rimwe nari ndi mu kazi nkora bisanzwe amen ubwo ndi kubabwira amakuru ya vajoni yanjye ntabwo ari vajoni muzumvana undi muntu uwo muzumvana undi muntu muzambwire ngo urabeshe sibyo iyo ni yanjye vajoni yanjye kandi sindi guca ku ruhande ndi kuvuga direct nkubita ku kintu ukuntu kimeze abo baganga tukiri muri Kenya barambwira ngo hahandi bananiwe kuvura ngo hari imiti yavura ngo ariko mbwira henze cyane kugira ngo bazajye bagatwika nikongere kugira gute gukura bagatwikira ariya gusa ntigakure noneho bambwiye ngo igira henze nabo yasirigura ngahe barambwira ngo igura 18,000 by'amadolari
ndabwirana ntayo mfite akakanya noneho wa muganga naho mbabwira ngo ni ntumwa y'Imana ahise azaransanga arambwira ngo ngiye kugukorera ikintu cyiza arangira arambwira ngo umpumi munsi uyu munsi arambwira ngo arama correspondance ngiye gukorana n'abantu bo muri Swiss mbasabe bakugurira iyi miti niko byagenze yaragiye avugana n'abazungu ntazi iyo ngiyo aya mafaranga barayatanga bangurira ya miti bagura ya miti na inywe ya mezi atatu irashira bongera batanga indi 18,000 bagura iyindi bayiguze inshuro esheshatu byageze mu 60,068 gutya by'amadolari haleluya sinari nyafite pe nta nawe twari kuyakura ariko Imana irabakoresha ya miti ndayimwa bajyaga mubona mbumutuku mwajyaga mumubona harabo twahuraga narahinduye isura bamwe nkumva bagenda bahwiwisa ngo umuntu w'umugabo ajya yitukuza ago nabaga nitukuje kwabaga ari ubuzima agari ukwitukuza kuko njyamona bene wacu abakongomani ari bo bitukuza ngo nubwo ari abakire ngende umukire woroheje ariko sinitukuza amen nuko nukubera iyo miti nanywaga ibinini bitandatu mu ijoro buri joro naryama nkanywa ibinini bitandatu bikarara bintwika nka habyuka numva ubwenge bwa butari ku murongo neza ariko bwaca nkajya mu kazi gakora amen uwo musozi nkubaho imyaka hafi itatu haleluya ejo hundi rero nk'ukwezi kwa gatatu nza kumva ntameze neza njye muri Kenya handi subirayo barambwira abapimo barambwira ngo kakantu karazamutse subirayo bwa kabiri nabwo barambwira ngo karazamutse barambwira ngo n'ubundi nta bushobozi dufite bwo kukabaga bizagenda bitu n'ubundi tukubaga turongera tugace kwa kundi gatoya hahandi ntituri buhagere haleluya tage hose tuzahera muri ibi ngibi ntago nahora mbagwa buri gihe cy'imyaka ibiri cyangwa itatu docteur turicaranya bara basaza babiri b'abahinde arangira hose dukora iki turagenza gute tage hose nta bundi buryo mutekereza byakorwa bati reka tugwe transfer ujye mu bindi bihugu byo hanze wende bo bashobora kuba bafite ibikoresho birenze ibyacu n'ubumenyi baba open pe barambwira ati rero ahantu dutekereza wajya ni habiri ni muri Amerika no mu Bubiligi bambwira n'ibitaro barayipresiza ndaye ndabwira ni mureke njye mu Bubiligi bahita bandika transfer ijya muri Belgique nibyo bitamvugana n'abantu bo ku kazi bari Nairobi barambwira ngo reka baze kunde abantu ntarindi tubivuganeho bahamagara na wa muganga arabasobanurira process yose ukuntu imeze muri Kenya bahita barambwira ngo ni intege nsubira i Kigali kugira ngo bashakishe ukuntu kuko docteur yabwiye ngo bigomba gukorwa mu buryo bwihuse pe ni nagarutse Kigali gutangira gushakisha rero process yo kujya aho ngaho mu Bubiligi hano ntago byari byoroshye ukundi umuntu ujya kwivuza hanze uwavuganye n'ibitaro bikakwemerera ko bizavura indwara bakagusaba kwishyura amafaranga baciye ukayishyura bakaguhereza ama invitation n'impapuro z'ibitaro akaba ari byo presenta kuri ambasade kugira ngo baguhereze visa yo kujya kwivuza umva rero dutangira gushakisha ibitaro turayibura haleluya birabura pe habura ibitaro byakwakirira kesi yanjye kuko bose bahitaga bigarura bakava ngo ntago babishoboye dushakira mu Faransa dushakira mu Bubiligi mu bitaro bimwe bindi baranga mu Buholandi baranga muri Australia baranga bihugu byinshi cyane muri Turikiya baranga muri Afrika Decide baranga bavuga ko bose batabishoboye amen aho ni Imana igikora ibyananiranye nyine Imana naho ngaho igihera ikora niho yahereye abo bantu mwumvishe noneho ku kazi hari ikigo bari baragiye bahereza cy'abazungu cyo kunshakira ibitaro gusa babaha ikiraka cyo kunshakira ibitaro abazungu bakamamagara buri munsi hano bageze barambwira ngo turananiwe ibitaro birabuze completely isi yose kari kwiteguye gushakisha aho twakuvuriza aho batwemera kesi yawe hose bari kujyayo ariko birananiranye ati rero ni ugusubira handi Nairobi bagakora ibyo bumva bagomba gukora nyine bindi noneho ndababwira nise mwaretse nanjye nkabafasha ati uri bari kudusaba uburenganzira niba ufite connection za wakoresha zikoresha navuganye n'abantu ntazi mu Bubiligi batuyeyo ndabwira mwege mugende mumfashe gusa mushaka karandevu amen musanga ngira kwizera nubwo naba ndi mu mwobo mwizereramo
niko nteye mu buzima bwanjye uko niko nteye abantu banzi neza baranze sinyancika intege sinjya nuyije kuntakira ufite ikibazo sinjya nguca intege ahubwo nkubwira nibitabaho kandi bamwe bikabakomeza bikabera ibisubizo nunanze imbere uzi ngo nanjye ndagufasha turire ntago nzakuririra imbere ahubwo nzakubwira ko bishoboka kandi nubwo bidashoboka uko niko nteye abantu banzi neza barabizi hanyuma ndababwira abantu mumfashe munshakira ka invitation akarandevu kumuganga nubwo yawe umuganga bakaritse mwege mukanyoherereze gusa bariruka ku bitaro ni nkuko bajya hariya ku bitaro bya Masaka bansabira randevu y'umuganga w'umu-onkologi wa muganga arazi ngo ndi mu Bubiligi arayitanga barayinforwardinga barayimpereza ntagara Imana iba umugisha n'iki nashakaga gusa barangije ndayifata ya invitation saba abakoresha banjye ku kazi umuyobozi mukuru wa HCR mu Rwanda anyandikira lettre diplomatique ndayitwara muri ambassade na kaka invitation ageze mu bitondo mu minsi ibiri yakurikiyeho barambwira ngo niza gufata visa amen ndangije ndavuga ni ibi nibyo nashakaga bayimpaye iyo rendezvous ari kuwa gatatu bamagoka lettre na visa bamiyo visa kuwa kabiri saa sita z'ijoro ubwo byasabaga ko ndaranye nijoro ryose kugira ngo nubahirize kaka rendezvous twahise dukatisha indege turara tugenda ijoro ryose tugera mu Bubiligi hari nka saa moya za mu gitondo hanyuma nimugoroba tujya kwa kaka rendezvous tujya kukitaba docteur turagenda turabonana yari umudamu w'umu-onkologe nibyo ahita arebye abirebye byose ahita arambwira ngo reka ntago bishoboka ati nari nzi ngo na ibintu byoroheje none nuko bimeze ati nta kindi nakora ngiye guhita ngutransfera kuri hôpital universitaire nima ndavuga ni Imana iguha umugisha nibyo nifuzaga ako kanya yahise antransfera mu masisteme y'iwabo yose abakorana ambwira umuganga njya kureba bamarandevu njya kumureba turabonana arambwira ngo ufite ikibazo gikomeye ngo rero nanjye nta kintu ndi bugikoreho ngiye kugipresenta mu nama y'abaganga kuri hôpital universitaire ya Anvers nibyo bitaro bikuru bya Anvers Anvers ni umujyi wa kabiri mu Bubiligi turangije abaganga baragenda barabyiga bamaze kubyiga barambwira ngo ubuduhaye umwanya tubyige neza baragenda barabyiga hashize nk'ibyumweru bibiri bambwira ko nza kubonana n'umuganga w'umushiririje n'umuprofeseri wo kubaga turagenda turabonana ari umuganga rwose yari intumwa y'Imana amen aho abandi bari bananiriwe nabonye igisubizo muri uwo muntu ari umugabo utarakura cyane arambwira ngo iki kibazo ngo nzakibaga amen haleluya arambwira ngo nzakubaga kandi n'ubu ngiye guhita nguhereza n'amarandevu arambwira ngo ikintu cya mbere ubanza kubanza kureka ya miti wanywaga ihagarike guhera isaha ama intervale y'ukwezi ngo ibanze ive mu mubiri kuko arambwira ngo ntago nakubaga ikiri mu mubiri haleluya ndikubarambira ndikubona na muri interese ntago mwarambiwe mwihangane mu bantu batajya batinda mbamo nubahiriza gahunda ariko ndimo ndababwira nyine gusa kugira ngo mushime Imana muzi ibyo muri gushimira Imana nyuma yo kwa kwezi twaragiye tugenda deja yanyandikiye na admission zo kujya mu bitaro amasaha bambwiraga sinawushagaho ni segonda rimwe abazungu wishe randevu yiwe urayishura kandi muzungu iyo mushaka gukorana neza bubahiriza igihe cyiwe bambwiye kujya mu bitaro saa sita ziburi minota icumi nari mpari bantwara mu bitaro nsanga baranyiteguye abanasi barambwira ngo twako expectingaga kuri buze rwose ibitaro binini cyane twajyaga tubigendamo na madamu tukayoba afite ibitaro bubatse ibitaro pe barangije banyadi meetinga mu bitaro mu gitondo saa kumi n'ebyiri bari baje kuntwara baragenda barambaga buri gihe ngiye kujya muri sale maze kubaga inshuro nyinshi iyo ngiye kujya muri sale dope njya mvuga ngo ngashima Imana nkarangiza ngasenga Imana nkabwira ngo osigaye aho ntari bube ndi wowe urahari ubyikorere kuko
ni wowe uhari nge simara nge mba napfuye iyo umuntu bamubaze na systeme yo guhumekeramo ntago ibikontrolerwa imbere ibiri hanze baba bayifite hanze nukuvuga ngo buri kintu kirawo cyapfuye niko bijya bigenda bahise bagenda bantera ikinya nahomeruka ngaho ubwenge nongeye kugara ubwenge nka nijoro nka saa mbiri z'ijoro ubwo munsi wose operasiyo bayikoze mu masaha 8 nijoro nka saa mbiri saa tatu nibwo natangiye kubona umuntu nkamubona nkamumenya nibyo nza gusanga ndi muri Suezo Intensive ahantu bari banshyize ubona hateye ubwoba pe nareba ibintu ndimo nareba ukuntu meze ndavuga ni bya bintu ntabwo byoroshye ariko ngumana agatima ko kwizera konyine burya niyo ntwaro yagiye indwanirira ni ukwizera imbaraga ntazo simbasha no kwinyeganyiza ku gitanda ariko agatima kari gakomeye cyane haleluya nibyo umudamu waza kumureka araza kundeba ntabwo yemerewe kundwaza baranyirwarizaga bonyine bamwemeraga kuza kundeba nka saa 11 za nimugoroba kugeza saa moya yatindamo gakeya inzugi zikifunga bakamufungirana agasobanura icyo impamvu yatumye atinda nuko byagendaga buri munsi noneho hashize nk'iminsi 5 ntangiye kugarura ubwenge ubuzima mbona butangiye kugarukamo gakeya mbona babaganga baje bagaruka birukanka nanone ariko muri iyo minsi nkagira umuriro mwinshi wajya kugenda ukagera muri 41 buri munsi buri joro bakazana amabarafu nijoro bakamenaho agashuha kubera umuriro bashakisha ikintu kiri gutera uwo muriro barakibura baraza bapima na za korona ndi mu bitaro ndyamye byose basanga wapi nyuma sinzi ukuntu waje gutora ikibazo bantwara mu byuma bafite amapareye barampima ikibazo barakibona baza bambwira ko akabazo bakabonye kandi gasaba kugira ngo bongere bambage inshuro ya kabiri ndabwira se murongera mu murabaga hehe kwinda mwayimaze murabaga hehe bamwe turongera dusubire hahandi dusature hahandi twakubaza tugeze aho tubanza nko kurezistaho gakeya umudamu nabonye madamu ababwira abazungu ngo ntibishoboka kubwira umuzungu ngo ntibishoboka mu kinyarwanda ntibishoboka se noneho yavuga ngo ntibishoboka undi akamubwira ngo tugende amasaha arimo aragenda nibyo nagenda mpindukira umudamu namubwira ko se twaje gushaka ubuvuzi barambaza none turakomeza tuvuga ntibishoboka hanyuma umuzungu nabo barahagaze aho ngaho badokiteri bakuru bati nibitinda ikibazo kirakomeye cyane nibitinda biraba bibi urapfa ni ibintu tugomba gukora byihuse ariko wa gatanu nimugoroba nka saa 11 ndangiye mpindukirana umudamu namwe sasa rero ntibishoboka yawe igira birashoboka nta kindi gishoboka twaje kwivuza kandi bagomba kumvura ndangije mu kuboko ndamubwira nti ngaho sigarana amahoro y'Imana baranyirukankana nanone barongera batera ikinyaha ndi bagiteye ikinyabujya kirica kigira umuntu kimuga niko kimeze pe bagikubita ahandi nahomera ubwenge aho ngaho barongera bagenda basubira ahandi babaza baradodora barongera barabaga barangije ubwo umudamu hari saa 11 saa nimugoroba mperuka imyenda yari yambaye ndamureba noneho nongera kumubona nk'ejo saa 5 nibwo nongeye kumubona mbona yahinduye imyenda ndamubaza se imyenda wayikuye ko ejo nakubonye wambaye imyenda aka kanya indi myenda uyikuye he ko sinumvaga iryo joro ryaciyemo ryose kugeza ejo saa 5 numvaga ari isegonda rimwe ryabayeho arambwira ati nari natashe ati ndatashe saa 8 z'ijoro yararaga agenda mu mujyi yategaga amabisi hariya akagenda wenyine icyo yanze no kubyutsa abantu badufashaga hariya kugira ngo babane nawe arabihorera arabahisha ko bongeye kumbaga noneho aza kumbwira ati nari natashe none nagarutse nibyo barongera bandike noneho nibwo narembye cyane yararembye pe nanjye numva ko noneho nakagatima nsigarana k'imbaraga hari ukuntu karimo kagira imbaraga nkeya ariko ndavuga nti ndi muzima haleluya
ndi muzima ndi muzima nibwo navuze nti ndi muzima bandekera handi muri soze intensive ari foto n'inkigeze kubona sharing ahonye kuri WhatsApp yanjye ntago yagaragaraga neza ariko nari ndi mu bintu nubaha kugejeje wagira ubwoba wenyine amen ariko imana irahankuranga nyuma y'iminsi 5 bansubiza mu cyumba hantu twari turi ndahaba numva ubuzima ntangiye kugira icyizere cyabwo tatinze ikibazo baragiye barimo bankonsulta barambwira ngo hahandi bananirwa ko wa musi bari bukomeretse nidusanga ikibazo kimeze barambwira ngo ibo barawukata wose bakatira hanaha ngaha bahagarika amaraso ajya mu mutima nava hepfo bashyire mu ndi mutsi mushasha ndabwira Dr. ibyo bintu muzabikora arambwira ngo biri very simple niko yambwiye arambwira ngo ibyo ni ibiti ubiturekere ni byacu nta kibazo niba mwumva muri bukate mukate nta kibazo mukuremo uburwayi mushiremo ubuzima nibyo tarangije ikibazo amaze kugikuramo Dr. araza kundeba ari umugabo w'umuprofeseri araza arambwira ati Imana igira neza ati turimo tukubaga twasanze wa mutsi twabonye uko tugikuraho neza tudakase wa mutsi amen ati rero cya kintu bagiye kugipima muri laboratoire birafata iminsi 10 nyuma y'iminsi 10 turakubwira uko bihagaze baragenda ngo mahanga mu bitaro iminsi 10 ishize docteur araza arambwira ati Imana igira neza twasanze nta kanseri ufite numva nshimye Imana mu by'ukuri ndabana Imana ishimwe ko idukoreye iki gitangaza kuri uyu musozi irabikora pe kandi bikora neza ikibazo bagikuramo neza burundu barambwira ngo nu kurugera nubwo wakongera kurwara warwara nk'uko undi wese yarwara tariki iki ngiki cyo twagikuyemo burundu anjira arambwira ati na ya miti ugenda ujugunye amen ya miti yanyicaga kwa kunda tugende uhita ujugunya kuva kakanya twayishyize muri miza tujya tuyirebera mu karahuri wacu twaravuze reka ture kuyijugunya ariko tuyijugunye tsaye tuyireba tsaye tuyibuka buri gihe kuko yari umusozi nayo nikoreye mu by'ukuri ariko Imana irabuntura bigenda neza haleluya amakuru sinya babwiye mwavugaga narakize rero ndi muzima reka nshimire sigaranye intege nkeya nk'uko nyine umurwayi bafite intege nkeya ariko ni iminsi mike saba nasubiye mu buzima ibisebe nibyo bitaruma neza kuko bambaza ahantu hanini cyane ariko mu minsi mike bizaba byakize nsubire mu buzima nk'ubwanyu mwese reka nshimire abantu rero amakuru nayo babwiye ntacyo ntababwiye uzashaka ndarenza azasange mu rugo kashimire umuryango wanjye ndabashimira mu by'ukuri ko bahagaranye nanjye mu rugendo rwose Pastor Jacques nk'uko babwiye twajyanye muri Kenya tubanayo mu Bubiligi twahoraga twabaga turi kumwe tutanari kumwe ariko byasaga nk'aho turi kumwe n'ababyeyi nuko mama na papa n'abandi bavandimwe banjye bose tuvukana haba bari mu Rwanda n'abatari mu Rwanda bose ndabashimiye cyane data bukwe na famiye ndabashimiye rwose twahagararanye kuri uyu musozi turagendana mu buryo bwose bushoboka ndabashimira nabo cyane ndabashimira pe urugendo ntirwari runyoroheye ariko twaragendanye ndashimira rusengero rwacu nabo nuko twaragendanye pe mu bintu byose bishoboka twaragendanye ndashimira n'akazi kanjye baramfashije bishoboka ibyo byose nibo babikoze uhereye ku byadutungaga hariya nibo babiduhaga nubwo hari abandi bantu bagiraga icyo badufasha ariko akazi niko kari kikoreye uwo mutwaro wose n'amafaranga yo kwivuza yari menshi cyane ari menshi mwese nubwo mwese mwateranye ibyo mufite ntabwo mwayabona mwese mwicaye hano ndabaza benshi tuzi ubuzima bwanyu muteranyije ibyanyu byose ntabwo mwayabona ariko akazi kanjye karayatanze yose ndabashimira ndagashimira cyane kuko karamvuje kandi bigenda neza kandi hari abantu Imana yari yahagurukije mu kazi ntazi sinanabona n'amaso yanjye bo yo hejuru cyane kure cyane ku
kure tujye tuvugana gusa bakankoresha amanama none ejo bundi twari mu nama bagera barangira ngo twiyerekane munde tukurebe natwe turebe ni naba marayika imana yari yasanye navuze ko nzafata umwanya nkajya kubashaka iyo bari nkabashimira bakoze ibintu birenze ibintu bisanzwe by'umuntu ugomba kuvuzwaho umukozi byarageze birarangira kabara izamura bayitwara i Geneve ku cyicaro gikuri wacu babifata mu wundi buryo buri special bitangirira hasi birongera biranaharenga inshuro zibiri amen ariko bitewe n'abo bantu Imana nyine yari yabishyizemo umudamu witwa Winnie nzajya kumushaka iyo ari dufitanye gahunda yo kuzabonana yankoreye ibitangaza mu by'ukuri bigenda neza abantu bo ku kazi wacu bazi medical section chef wa medical section yageze aho ba proving abasaba administration ku rwego rw'isi kwa proving ibintu biri special ku bwanjye mbona approve barayinyoherereje mu minota mike bigenda neza rwose ubuvuzi twashakaga turabubona bishura amafaranga y'umurengera amafaranga arenga miliyoni y'amadolari umva miliyoni y'amadolari mwese mwayateranyije hanyuma yabona aya mwabona aya mwabona ndabize turaziranye mwese ntaye mwabona ariko Imana yari yatanze nyine ibinyujije muri ubwo rwego bujye Imana nkuko yandirimba bavuga ngo igimenye ikintu mwitangira ikakimenya no mwiherezo buri hari izuba umusozi aho nzaca n'ubugi zawurangizamo ibicisha nyine muri kariya kazi Imana yampaye barabikora umutwaro wose barawikorera barabikora pe twabayeho neza mu bubiri gikubera bo nta na kimwe twize dushaka ngo tubure ariko akazi karabikora byose ndabashimiye cyane umuyobozi mukuru yagombaga kuza hano aza kugira urugendo rutunguranye ariko ndamushimiye nawe ko babikoze rwose nkira aho ngaho ku bijyanye n'urwego rw'akazi reka nshimire ura mudamu Caroline musabaze hano kugira ngo byose bite bigenda biviramo mu nzira Caroline ndagusaba kuza hano imbere uyu mudamu yatubereye imfura pe Caroline niwe superviseur wanjye direct mu kazi niwe supervisor direct wanjye mu kazi murumva mperuka mu kazi mu kwezi kwa gatatu umwaka uhitumo turangiza ungiye kuzuza umwaka ndahari ariko Caroline yagiye ahagarana nanjye yakoze ibintu ntatekereza nanze kuvuga kuko ari umwe nanze kuvuga mu cyongereza kugira ngo nyine tumushimire ariko yabanye nanjye pe yagaranye nanjye ambera mushiki wanjye arafasha buryo bushoboka bwose nifuje kumushimira imbere yanyu mwese mu muhamashi hari impano nashatse kumuhereza kugira ngo byose bite birangirira ninde uyifite ajya umuntu ufite impano namugeneye nayinzanira hano byihuse ndamushimira mu by'ukuri ibyo yakoze byose ntabwo ari umunyarwanda ni umunyakenya ariko yabaye mushiki wanjye ahagarana nanjye twarahagaranye pe yamamagaraga buri munsi iminsi myinshi ampamagara akaprovinga n'ibintu ibintu yaprovingaga nyine ntanahari ariko akabyaprovinga bimwe akabikora agakora uruhande rwanjye akabikora yarangiza akabyaprovinga nawe nk'umuyobozi wanjye mu kazi murabyumva hajya kubona gusa hajya kubona muri systeme ama notification yari mangeraho ngo Caroline yagukoreye ibi yarangije yanabyaprovinze amen urumva rero kudashima nk'uko Kado yavuze nyoka bari umurozi ndamushimiye rwose thank you mama for standing with me and I thank you for all kind of support you've provided to me I have a small gift of just recognition for what you have done for me the rest will be remain together in the whole life ibari yihe mbize ni shokola iyi katu tumuhi impano yo kumushimira ni ikintu gitoya Imana imuha umugisha ku byadukoreye mu by'ukuri
Maybe you can open, no problem. Ashatse anayifungura akayibereka. Ha mabanga arimo, there is no secret. You can even show them. Meanwhile, reka nkomeze ku bandi. Shimira. Ndashimira abantu muri diaspora. Twagiye nta muntu numwe tuhaze. Ariko madamu ntigeze aba ku bitaro wenyine. Hari abantu bareka bararaga mu kazi nijoro mu gitondo bakaza bakirwana nawe ku bitaro bataryama. Imana yaduhaye umuryango munini hariya munini pe. Abantu benshi bamwe baturukaga mu Budage, abandi bakaza bavuye mu Bufaransa, mu Holandi, mu Bubiligi ho bari buzuye baza kutureba gusa bumvaga amakuru gusa ngo nahageze batananze bahitaga baza. Umuryango munini cyane. Ndabashimiye pe. Muri aho ngaho ndavuga bakeya, ndavuga famiye ya Kinyoni nk'uko madamu yavuze na Eric. Noneho maze kuva mu bitaro hari akabazo nasigaranye gasaba kuzajya mvurirwa mu rugo. Ku bitaro Dr. Ameriza urupapuro hari ukuntu sisteme zabo zanditse, haba ari abaganga bagenda bavura mu mago iyo umuntu avuye mu bitaro. Nibyo ngiye kubona mu gitondo cyakurikiyeho, mbona haje abazungu barambwira ngo twoherejwe n'ibitaro kuza kukuvura, nimurakaza neza baramvura. Bagiye kugenda ku munsi wa kabiri barambwira ngo hazaza na mwene wanyu w'umunyarwanda, mwene wacu w'umunyarwanda ngo yitwa Monique. Ndavuga nteka mutegereze Monique, mfite amatsiko yo kuzambona. Monique nawe yaje ari ijuru rimwohereje mu by'ukuri. Monique yaraje ahageze aramvura uwo munsi arangije arataha. Nanjye namubwira nti marangije, nanjye namubwira nti warebye ukuntu bitekinika, ntihagire umuzungu uzongera kuza. Hajya haza we umunyarwanda wenyine. Monique yaragiye araba itekinika koko. Aha hagomba kuza yasimburanwa n'abazungu bose buri munsi bahita bayimwandikaho wenyine ukwezi kose. Amen. Arangije uko kwezi kose kwashize Monique arimaza kumvura. Ajya araba umuvandimwe wacu akajya dutekera amandazi nk'uko madamu yabivuze. Natekerezaga ka andazi nk'akabura pe. Monique akagenda agateka amandazi agahita yazana. You've done. Carolina turamushimira. Iki ni igikombe. Igikombe cyo kumushimira. Yeah, thank you mama. This is a small recognition for what you have done for me. Ni sembole gusa yo kumushimira ku cyadukoreye. Turamushimiye mu by'ukuri support yose yaduhaye. Aho ifotoza yo kuri. Iki ni igikombe gikwiye umuntu nyine wakoze ibintu byiza. Naka kantu nako kari ifoto yiwe azajya ashyiramo kofi aho aratekereza ibyo twamukoreye. Imana imuhe umugisha. Thank you mama. God bless you. Arakoze cyane, icyo kintu kivuyeho. Hanyuma ndashimira abantu ku giti cyabo. Ndashimira Grand Frère Jacques twahagaranye muri uru rugendo. Twarahagaranye pe nk'unyine umuvandimwe yahagararana n'umuvandimwe twarahagararanye. Ndashimira databukwe nanze kumuha impano kugira ngo mutavuga ngo se kuri tahaye papa impano we, ariko ndayimubikiye. Ndamuha impano izamushimisha n'umutima we. Ndashimira Muzehe Damascene twaragendanye kuva ndagupahagaruka ngo ndagushimiye pe. Imana iguhe umugisha cyane. Muzehe Damascene twaragendanye yashakishije ibitaro ari hano nawe kugira ngo dukore ama alternative menshi. Unfortunately tugeze ku munota wa nyuma bya bitaro birahakana biva ngo indwara ntago byayivura. Ariko bahakana deja bari abanshize mu bitaro. Umva ntako atari yagize mu by'ukuri. Imana imuhe umugisha. Caroline nk'uko navuze ndamushimiye, ni umuyobozi wanjye mu kazi. Ndamushimira rwose. Famiye ya Bosco ndabashimira. Espe yahaguruka mukamubona. Ndi muri Kenya mvuyeyo baramfashe. Madamu ntiyarahaba ariko bahagarana nanjye bankora ibyo abavandimwe nyine bakorera umuvandimwe wawe. Imana ibahe umugisha. Turabashimiye rwose. Abana ndabashimiye, abana banjye mwabonye buri joro. Buri joro baraduhamagaraga bakansengera. Pe
kuri joro baduhamagaraga bakansengera bagasenga bagasenga mana duhagarare wondi tuzaba impfubyi ugere gute imana yumva abana rwose irabikora amen ndabashimira ko babanye nanjye na mucyo na musaba nagahaguruka ndamushimira cyane mucyo yabaye nanjye niwe warushinzwe kunyoza no kundisha no gukora ibiki byo no guterura murabona ko afite n'imbaraga yarabishoboye rwose imana umumugisha mucyo ashobora kuzakora ubukwe muri uyu mwaka muhaye inka mu nka zakwa munka nubundi ni muramu wanjye nari gutanga na nyinshi ariko none mbaye ntanze imwe yangiye kumushimira imana imumugisha onkre Adrien nawe ndagushimiye onkre Adrien ngwareye muri Kenya niho agira ama analyse menshi cyane abantu bamuzi ajya analyse niwe bari guseka baramuzi cyane agira analyse nziza najyaga ahantu ari ndi muri hoteli muri Kenya kubera irungu nkava muri hoteli tukanya tukirwa niwe tukarya narangiza nkajya kurara muri hoteli arangira ngo yakagerageje ugashakisha ukuntu iki kibazo kikubanye uyu mutwaro ku kazi wanyu bakazareba ukuntu bazagufasha asa nk'unkanguye mu bitekerezo naho byahereye imana igica mu bantu mu bitekerezo byiza naho byahereye nta n'uko kazi ntibari babyanze ni n'amategeko aranabyemera mbibabwiye babisamiye mu kirere imana ishimwe ko yabikoze onkre Samugabo nawe ndagushimiye twahagaranye rwose nkuko umubyeyi ahagarana n'umwana tugendana neza muri uru rugendo nsoza narambiranye ariko mwihangane byari bikwiye ndashimira uyu mudamu haleluya ndamushimira cyane twaragendanye yarahagaze yaraye amajoro yageze aho ngaho tutarajya no mu bitaro akajya anshira mu masengesho yo kwiyiriza rimwe ntanayashaka yari itegeko ry'abagore yari itegeko ry'abagore arye nanga abagabo mwese ni munse cyari amategeko mujya mugira abagore banyu arantegeka tukiyiriza tukamara icyumweru turimo dusengera iki kibazo twakirangiza tugafata n'ikindi amen ndamushimiye ko twagendanye muri urugendo neza ambaho hafi mu bitaro ahantu twari turi muri uwo mujyi wa Anverse naho ibitaro byari biri ni bisi yagendaga iminota 30 40 isaha n'igice nako gutya ni nk'isaha kuva najya mu bitaro namaze mu bitaro iminsi 28 yahoraga gutya nta munsi n'umwe nigeze mpaba njyenyine yambayeho hafi rwose ni umuntu wo gushimirwa cyane ndamushimiye rwose ku byakoze namugeneye inka ebyiri zibyi nagiye kuza mu gitondo nari nazifashe inka zigaye zigendanwa ndazibagirwa inka zigaye zigendanwa nazitaye mu ikoti nari nambaye ejo ariko ndamushimira mu by'ukuri inka ebyiri ni ikimenyetso gusa cyo kumushimira ariko akwiza irenze kubera ibintu yakoze Imana iguhe umugisha Sheri warakoze cyane ndashimira na Muyomba twagendanye neza kwa Muyomba baramfashije pe Muyomba ra pasteri niwe cyane cyane twagiye tugendana n'aba Muyomba bandi bose ni beza ariko rya niwe wambayeho cyafi cyane twaragendanye pe kamvugisha buri munsi akora ibyo bakoye gushoboka byose Imana iba umugisha ndabashimiye cyane nsoza ari muhigo twari twarahize wo kuvanga Imana nidukoreye iki kintu tuzakora iki umuhigo ni mwiza twari twahize turahiga turavanga ngo tuzagura iki kintu iki tugiye kubona tubona dusanga hari abantu badutanze kukigura haleluya noneho turabwira yuko mwabitangiye namwe ni abadamu muri urusengero arimo atanga amafaranga yo kukigura kisumbuyeho cyane kuri iki ngiki ni igipeti kibanza kinarwaye noneho turavanga nubwo mwatangireka twese dufatanye kuko ntidushaka guhindura umuhigo twari twahise turavanga mu mafaranga yandi mugejeje nako turongeramo miliyoni imwe kugira ngo mugikore ngo abadamu niba muyagejeje ku cyumweru muzakizane niba yanyu yuzuye miliyoni yacu
irahari na mu gitondo muze muyifate hanyuma mugende mu gikora Imana ibaho umugisha. Turabashimiye rero mwese abantu batwitabye mwakoze pe biranejeje. Imana ibaho umugisha. Nagize imbaraga nubwo nari mfite imbaraga nkeya ariko pare wacu pare ndagushimiye buri munsi yaramvugishaga nahagurukiye mu musuhuze nawe mu murebe pare yaramvugishaga buri munsi. Marene sinzi niba hari Marene wacu yajera Marene ntago yabashe kuza ariko nawe turamushimiye. Yari afite amasengesho arenze umusozi yadusengeraga buri munsi. Stani ni mukuru wanjye hano twashatse niwe mfura na madamu ni bahaguruke nabo tubashimire. Turabashimiye mu by'ukuri twaragendanye cyane muri uru rugendo. Ikindi abantu dukorana nabo benshi baje basanga babanje bakererewe nimukajya mukererwa ubutaha nimuhaguruke babasuhuza abantu dukorana mwese mwaje nyuma n'abandi bose dukorana muhaguruke. Imana ibaho umugisha mwinshi. Ndabashimiye cyane mwagendanye nanjye abantu baramvugishaga bakampamagara ntarungu ugize twica twari mu mahanga ariko ntarungu twiye tugira nta kintu na kimwe twabuze. Imana ibaho umugisha. Ndabashimiye ibyo hari umuntu umwe nibagiwe Pasteur Gatete reka mumubwire ahaguruka hari. Amen. Pasteur Gatete umurebye kuriya wahura nawe ukamusunika ariko utazakorwa kumusunika. Hano umukozi w'Imana ukomeye cyane. Uru rugendo turimo duca mu uyu munsi ibi byose mubona byose yabimbwiye 2013 abimbwira ahantu hitwa Ryabega mu Mutare. Byose uko yabimbwiye niko byagendaga. Imana ishimwe ko yansengeye kandi bikagenda neza. Uyu munsi turashima Imana. Imana ishimwe ku bwanyu mwese. Hari abakozi ba Satani umuntu yagiye ahura nabo baca urucantege ariko ukazibisha amajwi nk'ayo ngayo. Amen. Hari umwe wigeze gutelefona madamu aramubwira ngo mutwaye umuntu ariko muragarura umurambo a telefonesha ku kanimero arangije ahita aragakupa kuva umunsi ni karajya ku murongo ngo muraho rero ngo murishinyo ngo mugiye kuvuza ngo umurambo ni uzagaruka ariko yari amajwi ya Satani. Hari abaganga twagendaga duhura bakambwira ngo ntuzabaho urapfa ariko ndiho kandi nzakomeza ndeho. Ndashima Imana rero. Imana yarengeye ubuzima bwanjye yaranyongeje iminsi yo kubaho. Ndabizi ko nzapfa igihe nikigera ariko iki ubu ngubu kiciyeho tutegereje ikindi nyine twese tuzacamo. Imana ibahe umugisha mu by'ukuri ko mwaje mwese. Ndabishimiye murakoze cyane. Katwongere dukomere Imana mu mashyi. Ese buriya hari icyo bitwaye mu byubahiro byacu duhagurutse tugakomera Imana mu mashyi duhagaze? Yes, komera Imana.